Aka kazi nako kararushya byatare byatare bimwe bya nitaje. Kabaye. No. Kabaye. Nacyo iki nacyo. No. Ni kwitashya we, kwitashya. Iwacu nta muntu wigeze yiyahura, iwanyu bariyahuye se? Abakiriya nabo baba babuze kisangu. Aha turashize noneho. Nyabo. Wampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Can it happen? Mura musaza. Salamu. Yego. Mama mwagafatishije ntiwareba. Inkweto yawe ufite ikibazo. Mama agafata inde. Inkweto yawe. Shamani. That is a miracle. Wame wamfasha. Oya da. Shamani. Kabaye. Wamfasha mbemwe. Mwese mwe mama mwagafatishije ubu ngubu ureba. Igira iki. Fata nyine ku mafaranga. No. Amafaranga. Ubusenge bw'ubunyobwa. Ubu nje ndi kwiruka nka ndi kuvuga ati ubwo ndi buze no kwagusanga. Umwotsi urawubona. Nyine uyu mwotsi buriya kugaragaza ko amafaranga ari menshi. Amarira urayabona. Amarira. Wise mani musaza ngo ureba nje nta n'akazi mfite. Bahoze. Yabijya mama munakazi reka umuntu ayakorera. Subizaho, subizaho. Umuntu ayakorera imana bahoze. Wajya ngo. Masenkisi. None zo ukora iki? Undi nje ntacyo. Masenkisi aho ngaho mani. What? No gusabiriza nta faranga yo mfite. Urara. Mumbese. Urara. Ngendaga mu biraro by'inka none. We ninga nanjye ndagafite burya nzagafata neza. No. Ninga nanjye mfite akazi nzagafata neza. Nje ntabwo mfite. Ntabwo bufite. Umva rero. Imijana. Umva ngiye kuyaguha ariko nyaguhaye ndi kurira. Imijana rwose nanjye nzagufasha. Nanjye Uyu nzagufasha. munsi maze gukorera amafaranga 1000 gusa. Kandi Amafaranga 1000 gusa ngiye kuguha usenyeza. Oya kadebe. Ntabwo bufite. Zana Ahubwo ngarure. ndaguha usenyeza. Ninde uramunsekesha waba ugize neza nicyo mbemera abasaza nkamwe. Mujye muradufasha buriya namwe Imana yazagirika. Zana nkugarurire. Zana nkugarurire. Nkugarurire. Buriya amafaranga ganagoye kuyabona wowe. Reka gaje hano bayita kuyapfumbata. Iyapfumbata. Bo burya wambwira angahe? Iyi ni iki? Oya uretse nawe Kabaye. wafataga ku muceri. Iki ni igiki? Oya ntuzaje urafata ku muceri. Oya da. Oya itonde. Oya intoki zirasha dore guno ni umuriro mani. Oya. Itonde. Mbo umbwiye angahe? Umbwiye angahe? Ntacyo naguhaye Twebwe njyewe ntacyo naguhaye twebwe nta kuntu twabaho. Nsubiza amafaranga yawe. Itonde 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 ntumurere ku mafaranga manze nyatondeke neza kugira ngo ajye mu mifuka neza. Ndagusekura. Ye. Ndaguha abiwanyu. Uramenye ako Itonde. kantu ni kabi. That is a miracle. Wambwiye angahe burya? Ayanjye ni aya ngaya ni Oya ndaguha n'iyigizeho. N'ubutaha n'ubutaha no mu mazima no mu buzima no mu maraso. Oya da. Ntibizongeye no kukuba enda amafaranga yawe. Ariya. Abakire twe ntabwo tugira. N'iyi ni business. N'iyi ni business. Naho ubundi muvandi. 500. Naho ubundi muvandi wari ukoze. That is a miracle. Wari ukoze reka nze nanazishyira hano imbere mu ikote. Oya da. Buriya n'ayandi natakweretse. Oya da. Ngaho uraje. Uraje sibyo? Buriya sawa. Ya bidipe by'ubu ni ibijura we iriya ni business gusa. Cyane baba we. Amafaranga mba nakurikiye umutipe akaza akayajyana mu nzugunda rimwe mba nayiweho umunsi wose. That is a miracle. Nyabo. Yewe na Bibiliya iravuga ngo nubura ubwenge uzakureka kuko yewe ntuzi ubwenge gusa nyamuhanga. Namwe ntacyo mumariye mwabatutsi. Mwembi yatanze mutari bamwabika. Can it happen?